Turabashuhuje kandi tubahaye ikaze. Uyu munsi rero twaguye gitumo wa mukobwa bita Karine. Ya Karine, amakuru yawe? Meza. Meza cyane, umeze neza? Meze neza. Tukuguyeho mu buriri. Wari uryamanye nande se? Oya se sha. Wari uri wenyine se? Naramubuze ubwo ngwino. Inzu nyihere? Banguka. Ko maze imyaka 3 ntabikora, ubwo nimbikora ndamara amasaha 3 ntararuhuka. Urabyihanganira? Siwe nashakaga se, nari ngutegereje ngwino ahubwo. Reka da, ngize ubwoba hagati aho. Yes, hanyuma rero Karine. Tugusanze mu rugo mu buruba muri gato nziza. Ndagerageza. Uragerageza. Ko mbona wabyibushye cyane nkurikije igihe duherukana tuza gukoresha ikiganiro. Ibikoma nanyweye byinshi kubera ibihe turimo. Twari tumazemo iminsi ubu bari bufunze. Arabavuga ngo kubyibuha cyane nyine, ngo n'undi yo usanzwe ntacyo ubuze, ngo hari igihe aba ari spam z'abahungu nazobora ngo zize zituma umuntu abyibuha. Oya barabeshya. Barabeshya? Ubuse kuzibona buri munsi wari wabyibuha ngo urenge aho ngaho? Ubuse nabiherukaga. Ubwo menya zigiye zarananuraga. Zarakunanuraga? Ese nusanze ndi njyenyine? Nsanze uri wenyine. Kandi burya ibyibushya ubikoze uwo mwanya uhita ubyibuha. Karine, uri mu rugo rero uri wenyine, uri ku buriri, uriyicara umeze neza. Yego. Ko ndiho umeze nkaho washyutswe Karine? Ubibonye ute? Nyine nkurikije ko nsanze wambaye, wagira ngo rwose wari witeguye nk'umuntu akaguhemukira. Mpora niteguye ahubwo uraje nishyira mu myanya none nawe utangiye kumbaza byinshi. Ngaho se. Uje wese witeguye se uramwakira? Ndamwakira. Ni ukuvuga nta muntu usubiza inyuma. Namusubiriza inyuma iki? Yaguhereye ubuntu. Amereye ubuntu nyine. Nawe ugomba kubutangira ubundi buntu. Koko se ubu ngubu umuntu rero ubuntu burahenze, utabyumva gutyo. Ubuntu burahenze. Burahenda bya hatari, umuntu azababwira ngo ni ubuntu uzitegura, aho muzajya muhurira ko uzajya ukoramo. Hanyuma rero ndi kubona rwose amaguru yawe ni inzobe, nawe ubwawe uri inzobe. Ubu koko nk'iyo umugabo akubonye gutya muri kumwe akagukoraho, ubwawe ntabwo wumva hari akantu gahindutse muri wowe? Karahinduka. Ariko rero umenye ko buranga abakobwa b'inzobe batanadukunda. Babangira iki? Bakunda amatako yanyu, ariko ntibakunda amaso yanyu, niko benshi bakunda kuvuga. Yego. Aha, simbizi. Ngo mujye n'utuvangingo dukeya. Dukeya ngo tuza ngo buhoro buhoro. Ariko Karine, ese nkaho ukunda ubundi ibimeze ute? Njyewe njye abantu bose apfa kuba ari ikiremwa muntu gusa. Niyo ntaba ntanaduke. Ewana, niyo ntanaduke, bura icyambere ni mu mutwe. Hanyuma Karine, umusheri wawe ntabwo yaje, wamubuze? Namubuze. Urababaye? Maze nk'icyumweru mutegereje. Umutegereje. Nkuko washize icyumweru, uwo muzahura koko nakwicarira koko akakunyaza neza. Byibuza mu gihe muzamarana urangije byibuza nka kabiri, uzaba usohoye nk'amavangingo yajya mu macupa nk'angahe? Rwa rubase runini uraruzi? Rwa rundi rw'imikondo. Urwo. Bitewe n'igihe maze. Rwa rubase rwose niteguye kurwuzuza. Ese hari aho bihurira kuba umaze igihe utabikora imibonano mpuzabitsina, ushobora kuba wagira amavangingo menshi kurenza igihe, kurenza ko waba ubikora buri munsi? Biratandukanye. Umva ko ubushake, mfite ubushake bwinshi. Amavangingo eza kubera n'ubushake ufite. Ese ubu wabikoze ejo bundi uzaza ejo bundi bizamera kimwe? Reka. Uyu munsi hagize uwo muhura yari umunyamahirwe. Kereka mufashe. Umufashe. Ariko rero urimo urazamura ukuguru rwose, noneho twahita tuvuga ati ariko ubundi buriya yatweretse nk'agapasiteri ajya akora nk'iyo barimo atanga ibintu, ubundi buriya aba ameze gute? Kari ubundi bumeze ute? Amaguru wayatwaye gute? Amaguru yanjye ku mana yanjye uyabumbye gutya se? Kereka uje nkakukwereka turi kumwe. Binyereka dore turi twenyine ninjye na kamera yanjye. Nta kuntu kamera yamanika hariya ngo wiyizire njye mbikora. Reka nyifate ntacyo binyereka. Utandaraza utubikora gute ku buryo kugira gutya kumva cyane nkagira gutya. Wagaca he? Wagaca aho ngaho inyuma. Agaca inyuma, aka kantu kaba keza cyane nubwo kanavuna. Kuko mwese mwamwiryamiye cyane. Ubundi ukajya mu gatuza, ubundi akabikorera aho ngaho cyane cyane nkigererana gutya. Gute? Ongera turebe. Uko usabye si wabyo. Ongera kora ako kantu turebe gutyo. Ubwo gutyo burimo uyishyiramo. Mba ndimo ndayumva. Kare. Najyaga kubireba gusa. Wajyaga kubireba. Yenda aka kantu niho nagakopeye. Ariko ngo hari n'abagabo ngo ushaka kuguturuka inyuma gutyo akakuryama hejuru irimo, akakuryama hejuru, nabyo birakunda. Biba ari sawa. Cyane rwose. Karakuryohera nako. Kama kanryohera. Kama kakuryohera. Aha. Hanyuma rero ubundi mu busanzwe iyo ugiye gukora imibonano mpuzabitsina washashe uburiri bwawe neza, kuri wowe uwateguye gute, washashe amashuka asa gute? Tubwire muri make nyine uko uba wabyiteguye, design yawe. Nabyiteguye nyine, nashashe uburiri nk'ubu bwanjye gutya, ibishuka ubundi reka. Ukunda umweru? Hari akantu kabugenewe, ndawukunda cyane kuko ugaragara neza. Akantu kabugenewe, ako kantu ni agake? Ufite nk'isume ugashyiraho. None se cyangwa se hari ukuntu mwigira nk'ahantu hasi gutya, atari hasi wenda ngo murambije hasi, se ko ubu nyine musanze ntabyiteguye. Yes, kubera iki mujya hasi, Karine? Tuba tugira ngo tunyaze. Munyaze. Kunyaza se wowe urabizi? Wapi, bikorwa gute ubwo ra? Mwana yanjye, mbese nabwo gute mwanya utabizi? Tubwire nyine uko bikorwa, nta kibazo. Oya, ntabyo nkubwiye. Ntabyo uzi. Ihangano ubimbwire, uvuga ati igikorwa cyo kunyaza ubundi gikorwa gutya, kibaho gutya. Igikorwa Yes. cyo kunyaza se nyine, iyo ushaka kunyaza umugore, ariko rero ntabwo abagabo bose, ariko reka mvuge wenda nka chéri wanjye ukuntu abinkorera. Chéri wanjye azi kunyaza byiza cyane. Chéri wanjye azi kunyaza buhoro buhoro. Abitangira gute? Agutangira gute, agutegura kugira ngo akunyaze, abisoza gute? Ubundi gutangira, reka yenda duhere mu mibonano. Ubundi Aha mu ako mibonano kantu siwumva. Uraza umugore wawe wenyine, hari ukuntu muba mwishimye cyangwa muba mumenyeranye, mugatangira nyine ukamukuriramo imyenda cyangwa nawe akagukuramo, cyangwa se akwikuramo, ariko icyo nzi no kuba wamwiteguye. Iyo yaje nakwiteguye, yagiye atabona n'umwanya wo kujya kumukuriramo, aba yumva agushaka byahata. Aha. Ubwo yakwiteguye. Noneho. Mukaza mugakoranaho, mugasomana, mugakorana ku mabere, nawe ukamukoraho. Buriya hari ukuntu abagabo bakunda rero umuntu ubifata ku gitsina. Buriya n'umugore rero arabikunda. N'umugore arabikunda. Ukawukora ku mishino, ukayikabakaba buhoro buhoro. Buriya aka gatoki mubona ni akaraya cyane. Uzi ko ariko kabanza kujya gushaka amazi, kujya gushaka inzira. Kaba ak'umuhungu se cyangwa ak'umukobwa? Ak'umuhungu. Umuhungu nawe aba ari umukobwa, nawe aba ari ku muhungu, ku mugabo we nyine, umugabo ari ku mugore. Kariya aka gatoki niko kabundi kajya gushakira inzira igitsina cy'umugabo. Cy'umugabo. Ni ukuvuga ngo igihe umugabo atari yagashyiramo, nabwo ubanza kwishyiramo aka kakajya kubanza Reka gutunganya kawe se wabyumva, reka ak'umugabo wagira ngo kaba gafite rukuruzi. Akazunguza Sinzi gute ibyo rero? aba agiye Iyo amaze gushaka. kugashyiramo rero akazunguza gute? Twereke urugero, se nk'ukoresha urutoki rwawe, twereke uburyo akazunguza. Arabaza nyine agakora. Ubu nyine abagore nta, hari abafite ngo imishino, hari n'abatayigira, ariko ngenda ayifite da. Yarabanza akayikurura, nuko yamara kuyikurura, hari ukuntu nyine akora hagati yayo, kozaho agatoki, yewana ububere buhita buza ukumva. Hanyuma hari ubanza gukozamo urutoki rukanza rukinjiramo imbere. Oya, mugabo wanjye njye ntabwo arunkozamo. Ariko uko biri kose hari uwo mwize muhura rukozamo. Oya, ntawe twahuye. Umugabo wanjye akoze inyuma gutya gusa. Akoze inyuma. Amazi akaza nyine ubwo. Akizana. Tangira igikorwa rero. Ubwo Ubwo nyuma nyine bigiye abikeneye cyane kugira ngo wenda tutangize uburiri budatoha buki, ukuntu umuntu yihengeka hasi nyine, nuko ubundi akanyaza. Akanyaza. Eh. Wari utangiye neza, uravuga uti tubanza kubitegura, tugashyiraho agasume n'utundi tuntu nyine ahantu hagasa neza. None se ubundi hatagiyeho isume, ko wavuze ko ufite amavangingo menshi, ubwo iyo sume ntabwo ishobora gutoha? Nyine urumva yuko nyine iyo twiteguye kumena amazi menshi, icyo gihe agasume tukavaho nyine tukajya hasi. Agasume. Agasume nyine genda ibyoroheje kugira ngo ahazeho bikeya nyine. Ubwo icyo gihe bivuze kumumenera makeya. Ese kuyamena, kuba yaza ari menshi cyangwa se ari makeya, ni wowe ubigiramo uruhare cyangwa umugabo ubigiramo uruhare? Mwese mubigiramo uruhare. Ariko wabishatse banayamwima buriya. Sha, ibyo ntabwo mbisobanukiwe. Si ubwo wayamwima uhereye Birashoboka. Se wakwima umugabo wawe icyo akunda? Ndavuga no munsi wenda utishimye, utari muri mood, ushaka kumurakaza, birashoboka ko wayamwima Nawe bigakunda? Wayafunga. Sure? Cyane rwose. Ukumva nta ngaruka byagutera? Ziki ko ntabyo uba ushaka se? Ntabwo ushaka kumva agiye nko gusohoka ukayamira, ukavuga ati ntabwo nshaka ajya hanze? Ahubwo hari umukagira ngo nta nayo wigeze. Ya Karine rero ngira ngo ahari urihangana wababaye kubera ko chéri wawe umunsi nyine yagutengushye, ntabwo yaje. Akari buze. Ari buze. Naramuka aje biragenda bite? Umva, ni ibyishimo, nawe urabyumva. Iyo uza kuba wari nk'imbeba, nkaza kuza nkagara mu nkaza gisenge, kwigera hari ubundi ukirebera agafilime. Nahita mpinduka umuntu nkavuza induru. Na yanjye. Avuga ni mutabari, mutabari. Umuntu yishe undi. N'umuntu yishe undi. Tukakugira umusazi itapfuye ati n'ubundi yari uri bupfe. Ya Kari, ngo hari abantu bakunda gukorana mpuzabitsina, ngo wamurongora akituma ku buriri. Aya makuru hari umuntu warigeze uyumvaho na rimwe? Narayumvise, ariko njye ntabwo birambaho. Akenshi uwo wabikubwiye yumvishe yakubwiye ko bishobora kuba biterwa n'iki? Njye yarambwiye ngo yumvise gusa ngo yitumye, ngo anakeka ko atari we, ngo akeka ko ari umugo, ngo batangira gusigana, ngo ese ngo ni wowe, ngo. Yumva binuka. He, sinzi, ibi ntabwo biramba, ariko ayo makuru njye nyumva. Byamubaye inshuro imwe uwo muntu? Buriya yenda niko asanzwe, siko twabiganiriye rimwe, yenda niko asanzwe. Ariko ntiyakubwiye impamvu yabyo? Ntabwo yambwiye. Oya, njye namubajije se wari warwaye diyari cyangwa wari warwaye inzoka, ngo reka reka, nta kibazo nari mfite. Gusa umuhungu yayishyizemo ahita yituma. Cyane. Cyangwa cyari kinini wenda cy'umuhungu yagishyizemo. Ntabwo mbizi. Umuntu wakurongoye akakubihiriza mu mateka yawe, yakurongoye gute? Yandongoye gute? Umuntu wandongoye akambihiriza? Kavuga ati uyu muntu ntazangaruke imbere, ati Imana ifashe sinzongere no kumubona ukundi. Mana we, ubuse kuko ubuse nkubwire ngo iki? Sha, umuntu wandongoye akambihiriza ni umwe nyine, ariko nawe nahise mwanga. Yabikoze ate, Kari? Sha, yabikoze nabi. Yabikoze nabi gute? Nicyo dushaka kutubwira, uburyo yabikozemo nabi ukabihurwa ukumva urabyanze. Hari ukuntu umugabo aza kumva ntiyaguteguye, ntiyagize gute, akaza yihura nk'uwurira inka. Noneho gihe ikintu cyanatumye mwanga, amagambo mabi, tandaraza, nyara. Nkaho ari télécommande ari gukanda. Bakakuyoboza télécommande. Ubwo se wari nkawe wanyara, watandaraza se, kikwihuraho kikwihuraho. Ariko Karine, hari akantu ushaka kudusobanurira kuri abadukurikiye kugira ngo babashe gusobanukirwa iki kintu. Hari abakobwa benshi bakunze guhura n'abantu batandukanye, kuko bazi ko igitsina gabo cyinshi gikunda abakobwa banyara, amavangingo, ibintu nk'ibyo, sibyo? Noneho bahura, kuko wa mukobwa azi ko ntayafite, ngo agasohora inkari zisanzwe. Ibyo bintu hari icyo wabiziho cyangwa wigeze ubyumvaho? Sha, nta kintu mbiziho. Birashoboka se? Nese ushaka kunyara ahubwo bakurongora? Harimo abantu bafite experience ngo ufite uburyo ki asohora dukeya, kuko we wumva nyine ntabwo abashaka, nta bushake aba afite. Urumva we aba ari muri mood yo kumva na bya bindi yabikora. Kimwe n'uko umugabo, igitsina gabo gishaka kwihagarika kikoze imibonano mpuzabitsina, ntabwo muri ako kanya cyatekereza guhita kihagarika, kuko ari muri mood y'imibonano. N'umugore rero nawe ngo ni uko. Ibyo izo nkari zisanzwe ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Ntabyo. Nta n'uwo wigeze wumva abikoze wapfunyikiye umuntu? Oya, ntabyo nzi. Ya Karine, ngira ngo twajya tugonde tubanze tuguhe pole ku bwa chéri wawe utaje, ariko natwe twari tugusuye. Rero reka, twari dufite byinshi byo kukuganiriza, Yego. ariko reka tubicumbikire, tuzagaruke uri muri mood neza, kuko ntabwo wishimye. Sengere nyinaze. Tugusengera ze tujye kanyarira. Akadasha hose. Na Kardashian. Kardashian si inkweto? Aha ngo ni ahantu ngo basengera. Ariko ngo buriya ngo abakobwa b'inzobe ngo bazwiho kugira umukondo mubi. Yego. Ngo wirombe. Urashaka ko nkukwereka? Njye ndagira ngo Ntawe nirebere. nakwereka. Wanyeretse Oya, nkirebe. nta romba mfite. Ufite umukondo mwiza uguyemo cyane. Tuzi uri kubona uguyemo, ntabwo nawukwereka. Uzabifatire undi mwanya uzi. Nzabifatira undi mwanya nzi. Nyine ukuremo nanjye nkuremo, maze nkukwereke. Ariko reka ngusabe akantu kamwe n'ubundi, ko waduhaye karibu kandi ko turimo tuganira, reka ngusabe akantu kamwe gatoya. Yego. Reka tuvugane umunota umwe wicaye, hari icyo bitwaye? Nawe wa kigabo we rero, aha nta Erega, kibazo. Reka mbigukorere. Ese umushyitsi si harya umushyitsi arubaha? Umushyitsi? Arisha imbuto. Umushyitsi arisha imbuto. Yego. Twagira ngo nyine wicare tuganire, noneho waba wiyicariye. Icyo bitwaye se? Reka nicare. Aho utameze neza. Noneho urakeye pe. Ariko uzi ko iyo umuntu aryamye aba yahindutse wa? Abaryamye nyine. Iyo uryamye uba uryamye. Nuko. Ariko reka nkubaze akantu gatoya gato. Umunsi wa mbere urarana n'umugabo. Bwakeye koze imibonano mpuzabitsina, bwakoze mukoze amatora angahe? Narabitinye. Nari nifitiye n'isoni n'ubwoba. Wakabisha nkanga. Ahubwo uvuga ngo turyamanye turaranye nk'icyumweru. Ntiyandyamanaga. Ntiyakuryamana. Ku buryo bwacyaga mukoze nk'amaturo nkangahe? Nkarindwi. Arindwi. Rwose ukayakira. Kandi nkumva nabwo ndabishaka. Nabwo nuko yambwiraga ngo yango nawe ngo nawe urashaka kunyica. Amushyira bimyaga nyine nakunda, ariko ubwo nyine witegura uragaruka. Muri aya matora basubukura aho wagejeje. Aho wagejeje. Ubwo se iki gihe amazi yarakiboneka? Ataboneka se araboneka nta kibazo. Nta kibazo. Ya Karine. Karame. Nge ndumva twasoza. Urumva ubishaka ko dusoza? Nge ndumva twasoza kino kiganiro tukazagaruka sheri wawe yaje, cyane kuko ndakutubwira ibihe byiza mwagiranye abastari si muri abantu. Nawe urashaka kumuganiriza? Ndashaka kumuganiriza ariko nuko adahari. Buriya aza kuba ari byari kuturyohera. Mama yanjye so nk'ubu ngubu nahise mbona yinjiye. Ya bakunzi ba Karima TV, turabibutsa gukora subscribe gusa, ariko mbere ya byose dusure ku rubuga rwacu rwa YouTube channel, wandikemo ijambo Karima Films Rwanda, urahita ubona video zacu ya byinshi cyane turimo kugenda dukora, hanyuma muraza kubonamo n'inkuru y'uyu mukobwa. Ariko hari akajambo k'umutuku kanditseho subscribe, biterwa n'ururimi rwa telefone yawe wumvamo, hari n'abarwanditseho sabone, ukozeho urutoki gusa, hanyuma hari akantu k'akazogera gari hasi gatoya nako gakoreho. Abarundi baravuga ngo ugufyonda, hanyuma ujye handikirwa ubutumwa cyangwa se commentaire uvuga ko ibintu urimo kubibona, ibintu bizarushaho kudushimisha dukurikije ibitekerezo byanyu. Ya rero twari turi kumwe n'umukobwa bita Karine, abenshi muramuzi. Ya ni umukobwa w'umustar, akora kuri radio imwe ntari buze kuvuga, abazabishobora azabibibwirira. Ya uzandike hasi ku butumwa, handikirwa ubutumwa tubwira ati ndashaka nimero ya Karine, tuzayibahamo mu bimwibwira, azababwira ikinyamakuru arimo gukora, n'umustar uzwi hano mu gihugu. Yes Karine, bya byiza tugusezeye tukakureka. Umva ntabishaka. Ntabwo uri kubishaka. Ushaka ko tugumana? Ariko nta kundi. Ndabona mu nsezere. Ariko reka nkubaze gato mbere yuko dusoza. Yego. Kari. Buriya byashoboka yuko igitsina gore cyarongorwa n'abagabo batatu bose barahonga, umwe avaho aruhuka undi aza undi gutyo gutyo, birashoboka? Imwe turi imwe. Buri yose imwe. Birashoboka. Birashoboka cyane. Ese arwa bashaka kukwica? Wapi? Umunsi byakubayeho wumvisha umeze ute? Byaranyuze cyane. Byarakunyuze. Muri abo batatu bombi bose bagiye bishimye. Ego kumara maze n'ubu baracyanshaka. Baracyagushaka. Aka kare tuvugisha ukuri. Bombo ko ari batatu. Ko biri kose ntago hari akantu mwari mwumvikanye. Abantu baguye amafaranga angana iki kugira ngo ujye kubakira? Oya. Ntaye na amafaranga bamaye naye nabakunzi. Uri abakunzi ko ari batatu? Kufite urukundo rwa nyarwo. Urukundo sa ntago ari urukundo n'aba diamond. Byashoboka. Byashoboka. Oya ntago ari abadayimoni. Nese yowe. Abantu batatu bakundira rimwe ukabahera igitsina rimwe. Ntakibaha. Ntakibaha. Hari gihe nzaza ndi kumwe n'abanyamakuru. Ubu nanjye hari byinshi bangejejeho. Okay. Hari gihe nzaza ndi kumwe n'abanyamakuru batanu b'inshuti zanjye, ni abasore n'abambogari, uzatwakira twese. Cyane ahubwo ejo muzinduke. Tuzinduke. Kandi buri wese azagenda akora nka tubiri. Bitwaye iki se? Nta kibazo. Ya byari urwenya Karine. Byari urwenya yes, hanyuma twebwe turacyari imanzi. Turacyifashe, turacyari kuri wa mugambi wo kwifata. Yego. Karine. Tugiye gutaha. Hari ijambo rimwe wabwira abakunzi bawe bagukurikirana kuri radio cyangwa se abakurikiye Karima Films Rwanda? Icyo nabwira abakunzi banjye. Nibakomeze bankunde. Bakomeze bagukunde. Hanyuma abantu bapfuye bashyutswe bavuga turi muntu wamuma tubahe nimero yawe cyangwa tuyibime. Aya ntimuyibahe. Ntituyibahe. Nabatesha mutwe. Oya. Nzajya nyibihera cyangwa se nawe uzajya yica mu gikari ujye uyimuha. Kandi nanjye n'uwanyura mu gikari nayimuha. Ariko wumva azafata n'abafata afite umumaro nayo bite. Oya. Ariko kari nk'umuntu ashaka ko wenda mumarana nk'igihe, wenda nk'icyumweru mubana mu rugo mwishimana, avuga ati ngiye araza ariko turi kumwe nk'inshuti, turyamane twenjoying. Uwo muntu wamuca nkangahe? Namukorera fagitire bitewe n'ibyo twakonsoma. Ibyo gukonsoma byo mu rugo byo kurya no kunywa ni ibye. Nanjye se ntaba yankonsomye. Wowe rero nyine ubwo urumva muri kumwe icyumweru cyose. Ubwo nyine nanjye namukorera fagitire bitewe nanjye nuko twarongoranye. Ubwo wowe wajya ubara amaturo. Cyane. Ariko ushaka kumenyere kubara amaturo. Shanda uwa mbere mu kuyabara. Ubwo se turi mwayibarira nkangahe? Wino tubikore maze dutangirira. Uhita unkubita fagitire. Ninyabura uratwara inkweto. Oya ndakubabara. Cyangwa kamera nayo urayisigarana. Aho kamera nta wayisigira. Nayigusigira. Ukagenda ukayazana. Kamera harya igura angahe? Kamera iri muri miliyoni n'igice. Byibuze wazana nk'imwe nkagushyiramo imiyaga. Nyine mbabarira umbwire nk'agaturu kamwe wakabarira nkangahe? Oya hafi. Kutenda kubikora se. Urayafite se? Ndayafite wowe mbwira. Urabeshya banzi yamwe. Reka nkureka ndebe. Nangahe nyine wewe? Reka nyine nikoreremo ndebe. Mbwira nyine nangahe? Oya reka nikoreremo ndebe. Ngenda yaguha wowe mbwira. Ushaka ni wayama. Ntabwo nayaguha. Oya ntabwo nshaka. Nyine wowe amake ya nyuma utajya munsi nangahe? Ngaho nka vena aho ngaho. 20. Ubwo abayaguha ni bangahe muri iki gihugu? Ayama ni benshi. Urabona ndi umugore mubi cyangwa ndyamye? Nuko nzi ko oya ntago ari cyo ngicyo. Uri umugore mwiza pe. Ahubwo nuko nzi ko bitewe n'ukusa. Umuntu wese yaza yakuruwe na nuko usavuga ati namukunze atitaye gutanga amafaranga kuko na miliyoni 5 wazitanga. Abe nuza nagoye n'ikijana. Nagoye n'ikijana. Ariko ngo hari n'abakopa. Abo sindimo. Cyane nk'umuntu mumenyeranye ngo wamukopa kubuze ko ejo azagaruka. Nawe nakopa. Yes Karine. Twagira ngo tugushimire kuba umwanya mwiza uduhaye. Yego. Tuzagaruka kugusura muri mudu neza. Nta kibazo. Na shere wawe yahavuye. Na shere wawe yahavuye yamenye amavuta umeze neza yashinze ipoto. Kuko urabona ko rwose urakwishe. Umukise. Kwa mvuze ngo urakwishe. Umushyuko. Umuki? Umushyuko ariko. Umushyuko urakwishe. Ya, ihangane. Yes Karine. Reka tukwifurize ibihe byiza. Yego. Kandi Uwiteka akomeze kukurinda. Nawe. Ciao ciao.